bamfasha kujya ndabona pampa yo kumwambika no kumubonera inki zo kosta. Icyo kintu bakimfasha babankoreye. Imana izandengerera bishoboye, izagira bikoresha, ntago ubutabazi bwabo buzava mu ijuru, buzanaturuka mu bantu. Uzaturuka mu bantu. Uwo yakoresha akagira icyo akora n'ukuri Imana yamuhereza umugisha. Kuko uyu mukecuru nawe ntabwo ni umukecuru wasenze, nta muntu yagiriye nabi, agifite ubuzima. Nabonaga abagore bari kuza hano akabagaburira, akabatekera. Nta muntu yasubizaga inyuma uyu mukecuru, yahoranye urukundo. Reka dusuze mwese akurikiye Narabibonye TV. Noneho twagiye mu cyaro gusura umukecuru mwakunze muri benshi ku kintu bita amateka, usanzwe uza amateka menshi kubwira mu bihe by'ubwami kugezana n'iki gihe. Numwe mu bakecuru bo bashimana wakomeje kuyinginga ndetse no kwitakambira, ariko aho bigeze nta kibasha kumva, ari mu bihe bikomeye no mu bihe bigoranye, ariko kandi igiciro cy'ubuzima bwo kubaho buri munsi kiri hejuru cyane. Ubu ngubu rero twahuye n'abamufasha mu buzima bwa buri munsi. Reka twinjire muri izi ngorane noneho wenda tunavuge n'uburyo zatangiye n'icyo abantu bamufasha. Ngo bimeze bite muri aba, ariko kamaze n'abasuhuza? Turaho ariko ubuzima buranze pe. Maze kunanirwa. Birumvikana umaze kunanirwa. Ubundi umukecuru afite ikihe kibazo? Umukecuru ntago akiva ahari, kwiyegura biri kwanga, amaze gusaza cyane, mbese ubuzima buri kwanga, arashaje cyane n'uburwayi bwaziyemo. Mbese ni birebire, imibereho ni hatari, ntago byoroshye. Ntago byoroshye, ariko tujye kwinjira mu buzima bwa buri munsi. Kubera iki aryo bageze mu myaka ingahe? Ageze mu myaka 120 irengaho. 120 irengaho, ntago agishoboye kugenda. Nahoze mbona hano umuriro, ahora mu nzu, ahora yota. Ahora yota, kugura ibiti mu mashamba y'abandi bimaze kungora. Kubera yuko uyu mukecuru nta muntu umufasha, ni njyewe umwitaho. Mbese wigiraho ntabwo ari gusenga ngo ngere abavandimwe bajya bamfasha biruhande. Uyu mukecuru aba yarapfuye. Biraza kudufasha cyane kugira ngo umuntu wese abashe kumva. Tubwire twabonye nyine abaho mu buzima hafi ya buri gihe abaho yota umuriro, ariko ni no mu karere gakonje. Burya aka gace ni nkaho kari muri Nyabihu, ni munsi y'ibirunga. Bigenda bite kahora yota? Wari umaze kumbwira ngo biragorana kubera yuko uyu mukecuru nta muntu umwitaho, ni njyewe umwitaho. Kubera ko niwe wandeze, nareranywe nawe, nkajya ibintu byose kuva mu bwana bwanjye. Umukecuru ni njyewe wamwitagaho. Noneho bigeze ubu ngubu maze kunanirwa, kubera ko nta wundi muntu n'umwe unyakira mu byo kumufasha, nk'ibyo kurya no kubana bamufasha, bamugurira izi pampa, bijya bingora cyane. Wari umaze kumbwira ngo arota umuriro uyota, ugura inkwi, bigenda bite? Ndagenda ngashakisha abantu bafite amashamba bakangurisha igiti. Igiti kimwe nka buri uyu munsi nashije ibiti 3, igiti kimwe nagenda kigura 10,000. Naguze ibiti 3 buratanze 30. Agahera mu gitondo wese akagera nimugoroba cyose. Si uyu muriro ntumuzamusiga mugasanga umuriro wamukubise hasi? Ntago muvaga iruhande ariko nagiye gusenga nimugoroba. Ariko amaze nawe kuryama? Yamaze kuryama namuryamishije, kubera ko nyine mba namusigiye uriya mukecuru wundi nawe tubumuga bw'amaguru, bakaba bari kumwe. Mu bintu rero wambwiye, icyo ni cyambere nacyo gitwara amafaranga menshi. Kurya biba bimeze bite? Nawe ntago ukora, bigenda bite kugira ngo umukecuru abashe gufata ifunguro? Ubundi arya ibihe biryo? Kurya nyine aryaga ari uko ari njye wamuhahiye, nabwo nasenze. Iyo Imana itakoresheje umuntu ngo abe yamuha amafaranga, ntabwo uyu mukecuru yabaho. Ntabwo yabaho. Rero wari umaze kuvuga ngo ntago agishoboye guhaguruka, kandi nawe imbaraga ziri kugenda ziba nkeya, cyangwa se umaze kuvuga ko hari aho bigera rwose ko bati none ahangaha manza ntari buze kuhava. Kumufasha bigutwara igihe kingana iki, cyangwa se bitwara ubuhe buryo bw'amafaranga? Butwara amafaranga menshi. Nka buriya ngura pampa za buri cyumweru ntangira 10,000, aka kamwe ngatangira 10,000. Rukumva rero kumufasha ntabwo byoroshye. Ugatanga 10,000. None se ubundi ntago arwaye? Ni ugusaza?
oya ararwaye kuko yatobotse n'amatako kubera kuryama cyane yatobotse amatako. ubwo wahise mufata icyemezo cyo kumushakira pampa. Rero twirukanse kubera ko iki ni ikiganiro wenda cyo kumutabariza, ubuntu wamufasha cyangwa se uwagufasha mu kurera uyu mukecuru byagenda bite, yagufasha iki? Bamfasha kujya ndabona pampa yo kumwambika no kumubonera inki zo kosta. Icyo kintu bakimfasha babankoreye. Akajya arota umuriro. Ariko se umukecuru wenda ku bantu bazabona iki kiganiro bakibazana, nta muryango afite, nta bana afite, cyangwa se niba n'abana hari bafite imirima cyangwa se bakaba bafite amafaranga wenda akaba batamutekerezaho. Umukecuru nta muntu umwitaho, bameze nk'aho bamujugunye, baramujugunye, nta muntu umwitaho. Ni njyewe umwitaho rero kubera ko afite abana se. Umwana yari afite n'umwana w'umuhungu yarapfuye ejo bundi aherutse gupfa. Umwana asigaranye n'uriya mukobwa uriya wabonye bamugaye amaguru ariwe mukecuru wanjye. Ubwo birumvikana rero kuba ari ugushaka ubuzima bwa buri munsi kugira ngo urebe ko wamwitaho. Biri kungorana uriya mukecuru amaguru gari kujya garamujya kuva mu rugo ntabe yave mu rugo. Akaba ari njyewe nagenda kwirukanka gushakisha hirya no hino. Nabwo bikangora bikanshanga havuga ati Imana koko ibindi ngiye gusozereza mu buzima bubi kandi hari icyo wari warakoze. Hakoze nk'umuntu wasenze Imana ubundi ntiwakomeza kwinginga Imana ikakurengera cyangwa izakurengera n'ubundi nyuze mu bantu. Imana izandengerera bishoboye, izagira bikoresha, ntabwo ubutabazi bwabo buzava mu ijuru, buzanaturuka mu bantu. Uzaturuka mu bantu. Uwo yakoresha akagira icyo akora n'ukuri Imana yamuhereza umugisha. Kuko uyu mukecuru nawe ntabwo ni umukecuru wasenze, nta muntu yagiriye nabi, agifite ubuzima. Nabonaga abagore bari kuza hano akabagaburira akabatekera, nta muntu yasubizaga inyuma. Uyu mukecuru yahoranye urukundo, aho byari bigeze nawe yarakwiriye andi maboko y'abantu. Yarakwiriye andi maboko y'abantu. Wenda tushobora gushira nimero hano kuri iki kiganiro hasi ku muntu ushobora kumubona cyangwa se ku muntu ukunda abacecuru bageze mu za bukuru. I Burayi bajya babashira mu bigo byo kubarera cyangwa se muri za Amerika cyangwa se mu bindi bigo byateye imbere, ariko noneho hano muri Afrika ntago tujye tubona uburyo cyangwa se nta n'uburyo bunahari, n'ababigerageje birahenze cyane. Birumvikana umukecuru nk'uyu nguyu mu bintu akenera kota umuriro wa buri munsi, no kugura inkwi cyangwa amakara, akenera gufata ifunguro. Reka aracyarya kurya araryaga. Umukecuru gishobora gusenga se, kiretse ko nkuba amaze kunarirwa ntago wamubwira ngo asenge agahita abikora. Nahoze ndi kumuterura ndi kumuvana ku buriri nkamugarura hano ku ziko. Kurya ry'ibiki? Kurya ashobora kurya uturyo tworoshe, tuboga, turayi nyine tworoshe. Birumvikana n'umukecuru ugeze igihe cyo kwambara pampa akeneye ubufasha ku muntu uwo ari we wese. Aha ni muri Afrika ho ntago nakubwira ngo ubufasha cyangwa se kubashira mu bigo n'ibihari birahenze. Ndabizi ko hari umuntu wabona iki kiganiro kikaba cyamukora ku mutima, nawe akaba yaguha ubufasha bwo kubafasha uyu mukecuru. Ku bantu bose mwifuza kubona cyangwa se mwifuza gufasha uyu muryango, mwareba iyi nimero iri kuri iki kiganiro. N'uyu mukobwa ubasha kumufasha, ubasha kumurera mu buzima bwose bwa buri munsi, ubasha kumwitaho. Pampa zirahenze, inkwi zo kota zirahenze, rimwe na rimwe n'ibyo kurya kubera ko n'uyu mukobwa adakora. Reka mbasabire umugisha mwese muzabona iki kiganiro, muzagisakaze mu gihe n'abandi, ariko uyu mukecuru tumurwaneho. Ku myaka irenga 120 akeneye ubufasha kandi ntakaba ataragize buriya. Reka dukorere umugisha tumufasha, tumusengera. Ababona inkunga mwese mushobora kwinyuza kuri nimero muri kubona hano ku kiganiro. Imana ibahe umugisha. Yego murakoze. Haryo umukecuru yitwa Vanansiya Basabose. Sawa, murakoze cyane.